tujye kuri staff nono naba doctor uhere ruwande nuce irya mukudumba barire abatoza bamerita kuba bari muri Rayon Sports umunsi bayitoza naba toza ba reka mpite mbakubwira ni Francis Notari ufite document yuzuye wa police nk'umutoza mukuru akaba yungirijwe ngo ndavuga abatoza bari hano kuri ubu butaka bafite ibyangombwa ntabwo rero ujya hanze y'Irwanda eh ndavuga hano tuvuga bari aha tureke kujya kure cyangwa ugereranye ihubwo okay uyu muntu ukocha kwire ko ari ku rwego rwa notari aha kuko nuvuga ngo ni notari kumukura muri police nk'ibishoboka aha twe turimo turatanga urugero rw'abagomba kuba bari ku rwego rwa Rayon urakoze cyane numeze nka urakoze cyane hano notari wenyine ni notari wenyine muri iki gihugu niwe mutoza dufite ufite profile mu kude Imamvu nawe tumukiza muri ayizi mukude nuko Gor Mahia ifite palmarès iremere ku mugabane wa Afrika kandi yatwaranye na igikombe nuko afite profile yo gutwoza amakipe akomeye nka za St George muri Ethiopia yarazitoje yatoze St George muri Ethiopia je police of St George numvango niwe mutoza dusanzwe uri ku rwego rwaho préparateur physique Rayon Sports ikeneye umunsi si Jamari oh Rayon Sports ikeneye umuntu nka mwambari cyangwa uyu nguwa police uyu wa police ninde Colonel yabajyanye mu matsinda abantu bajya byibagirwa ni wajyanyire mu matsinda Colonel wabyumisha kazungu uhimbaraga bakini bare préparateur physique undi mutoza nina mukude abungiriza kazungu uzo mutoza umerita kungiriza muri Rayon Sports ubimerita nabonye dore uwimerita nabonye mu maso yanjye bamwita Nabil Dirari wanyuze muri equipe ya APR urarahenze ntumwe muntu Eh kugira ngo umve turimo turafata profile Rayon Saddam nyina turi kuvuga profile Rayon kazo ari ibintu bishoboka bijyana n'umushoro n'ubundi ni bari bubagure ariko turimo turavuga ba merita oya abafite profile yo kuba mukude bakanyakanya Saddam urugero baba ko bashaka ucebe n'urugero ucebe yemera bitanatu none se notari niba tubwiti biravuga ko hemwa bitanatu turavuga umutoza Rayon yahemba nuta umeze nka notari bitanatu birindwi notari cyangwa ucebe yego umwungiriza wa bitatu wa bitatu Saddam yamubona kumwungiriza ukomeye nyabona apana na biri nawe ari bitandatu umwungiriza ushoboka ntiyarenga bitatu mwiza ufatika bikaba icyenda n'umukuru cyangwa bikaba icumi birindwi bitatu icumi ahubwo turebe nyine umwungiriza wa bitatu muba hari hano mu Rwanda hawe ntunyobye hano nta numwe wabyumvise mukude kuno Rayon Sports yibwe kuko impamvu mivuze ntago tuzi ntago babiri nibo bonyine ntago tuzi muteba hembwa ngahe ariko mutebi yafashe undi mutoza mukuru muteba hembwa ibihumbi bine yafashe undi mutoza mukuru ahembwa bine by'amadolari umwungiriza we na yestigara umwungiriza sinza ariko ubwo ni hagati ya bibiri na bitatu yafashe undi mutoza mukuru amugira umwungiriza Jackson ni manager umutoza mukuru aho yatoje hose ari no muri KMC muri Tanzania ariko kuba kuri experience yawe yego ni wowe ukwiriye kunyungiriza Mayanja nawe urabyemera ko nawe Mayanja ari muri ibyo twavuga bya babekeni nabageze mu gihe cyuko nta kipi mukeneye ese Mayanja nka bakayiranga batatu kazu niba ari byo oya mu Rwanda barahari bakungiriza bafite lisanse a ikibazo ntabwo ababizeye nuko bidashoboka uzo umuntu nemera wa mbere ndakubwira abantu nka babiri urahitamo umwe wakungiriza notari namuvangire hamuvangire ndayiragije Etienne nyine ndavuga bafite lisansi ntabwo yakwemera kungiriza ngo ntawe wari ufite lisansi rero ntawe wari ufite lisansi ufite lisansi nawe njyewe ndimo nagerageza kukubwira abakorana bakuzuzanya nawe inde juste yamungiriza niba adafite byihorere ariko hari uwambwiye kanyarwanda zirikiye hari uwambwiye ati amezi atarenze abiri atuzambwire niba mbona yisi kigali hazaba hari umuriro ni se kubera iki ati Mayanja avuga shushushushu karabaye ati ariwe wamwizaniye ariwe wamwizaniye ko mutebi nta magambo menshi agira buriya agira amagambo makeya ni umutoza mwiza pe atari ko umwungiriza yizaniye ubwo nabitegereje ati nutumva rwa serere hano abafite hano ntabo niba ushaka ko nkubwira abahanga oya byihorera ibyo bintu bireke rwose ni inshuti yanjye Justin ni inshuti yanjye turaziranye ba ari nabambwe barambwe bati ntimuzongere kutubura mu byo kungiriza ubu twe turabakuru gusa bari handishije bamaze kwidekara niyo mpamvu nabwiye abantu abayobozi b'amakipe barimo kuyoba byari nkubwira ngo abayobozi b'amakipe bacu ntibaze umupira wowe uricara ukaba ngo urashaka kumwungiriza ngo kamarade kamarade ni umutoza mukuru igihe kirekire mu bwonko no mu myitwarire ye kungiriza anabyemeye ntiyabyanga kubera ko nta lisansi afite ariko azakuvangira kuyamaze mu mutwe kuba
umutoza mukuru mfite impungenge ko nambegeti mfite impungenge niyo mbegeti wabaye umutoza mukuru giye kirekire azemera guca bugufi ngo yungirize Beken ijana ku ijana Beken ijana ku ijana atamuvangira ko Beken akeneye gutoza yabura umusaruro akawubura nka Beken niyo mbegeti ko kugira umwungiriza wabaye umutoza mukuru giye kirekire biravuna ariko afite impungenge mayanje niba azungiriza neza muteba adashaka kuyisigarana adashaka mutebi ngo atsindwe ayisigarane ikindi kibazo ubwo rero dushatse umwungiriza turamubura ubwo umutoza abakwiri kuzana umwungiriza we wabyumvise uburyo rero sporo umutoza nka Ucebe zana umwungiriza wa ufatika tumuhembe bitatu menyereyo ngira hembe 10 buri sezo uzi kintu tujye gusoreza kuri rero kimwe munyemere ngo buri kwezi abatoza babiri none tujye gupanga kazungu tutiriwe tujye hanze ya championat Rwanda muri championat abakinnyi bamerita kwambara umwenda wa Rayon 11 ntabahari barahari kubera ko Rayon Sport 11 barahari gupanga n'abanyamahanga turabavanga urashyiramo abanyamahanga batanu bakwiriye kwambara umwenda wa Rayon yego nibyo nanjye ndimo ndakubwira izamu izamu rya Rayon ndayishimiye Jarike Bakame ari muri police ntaboneka ndimo umerita mvuye kure mbega Saddam mvuye kure amerukira kazu nago turi kuranga tuvuga ngo igiye ngo kugura umuntu turi kuvuga ngo abakagombye kuba ni babiri ariko dufite abazamu babiri mu Rwanda hagati y'abakame na Emeru ushaka na kibazo urumva niyo mpamvu nkubwiye ngo wapanga bakame wapanga mvuye kure nta kibazo aho nta kibazo impamvu mise mvuga mvuye kure n'urugero nuko ashoje ari free ari free bakame ntaboneka iyo nomero nishobora kuboneka ni umuzamu wa mbere wa polisi ariko urugero rutanze ukwiriye kumuzamu ukwiriye mukude Bakame Emery ni umuzamu wa ekipe nasiyonali ni umuzamu ufite experience wabashe imikino myinshi itandukanye iyo uvuze Bakame ngo yagambaniyereye sawa mvuye kure hanyuma nimero kabiri Mackenzie Nizigiyimana ndirashidika nko kumwanya arihagije nabigigiraho umurenga byigira hariya ntacyo bitwaye nimero gatatu ubundi wakagombye kubamba umwenda wa Rayon Sport muri iki gihugu cy'u Rwanda mubari hano mu Rwanda mubari hano nubwo bidashoboka ko bamugira akazo bamugura ni niyo mugabo Claude nawe ntabwo nyemeze ijana ku ijana Saddam agakanyakanya turi mu gihugu ntabwo turi hanze ntabwo turi hanze nawe uyu munsi twirinze kujya hanze ntabwo twabonye umwanya wo gusesengura na APR ubwayo yanganyije na isi kigali tuzayigeraho uyu munsi tuzayigeraho uyu munsi cyo cyamana ishimwe urakibona yego ko numbwiriye Claude byari ngo mu gihugu cyo ufite cyabatabona ufite ishusho rimwe abo umwami turavuga byibura Claude bahari uwo Claude aramara inyota abafana ba APR turavuga mu bari mukude si byose urumva Saddam niba dushaka abakinnyi ari mu mwanya umara inyota abakinnyi ba ubwo rero Claude tumureke ntacyo ntabwo ari we sawa ntabwo ari we yaba ari umusimbura ubwo bivuze ko Rayon Sport mu Rwanda nta nimero gatatu mereta kwambara umwenda itanga urugero ku zindi ni wa wundi ufite gatatu w'umunyamahanga niba dushaka Reidadi yaba Bakame na ba Emery Claude si waba umujyanye sawa ubwo zi gatatu ubwo dutekereza undi gatatu utari mu Rwanda kuko mubari mu Rwanda bose arabaruka reka nk'urugero umeze uko Abuba yarameze Abuba nyawe utarajya muri Gorumaye cyangwa wagoro wamugeranye se na Claude hanyuma kane na gatanu bamerita kuba bari muri Rayon Sport Usengimana Faustin yakina nomero ya mbere rwose kapiteni uwo nabihagarara mu kude niyo haza Rayon Sport y'abanyamahanga imeze gute Faustin abarimo hariya Vidic hari undi muntu bemerita gukinana nawe muri iki gihugu ntawe mbona hari ubona mukude ngo twunganire muri wax ubwo turi kuvuga kuri turi kuvuga profile Rayon Sport izina Rayo Angel ari ku mugabane w'Uburayi Bayisenge ari muri Aziya nibo rwego rwa Faustin Rayon Sport abandi bose bari kini bari hasi gatandatu mukude nyibutsa ba gatandatu bakomeye muri iki gihugu Sefu aramerita kuba ari muri Rayo uyu mwanya rufite sefu mukude niyo wazana abanyamahanga meze gute sefu ubwo kwa Faustin twabuze uwo bakinana kwa Faustin twabuze uwo asigaye no kwa Mangwe no kuri gatatu twasanze ari mvuze kugira ngo wumve ko kugira ngo wumve uburyo Rayon Sport igwa ahantu habi cyane bagiye barayiruha uburyo mu bijyanye no kuritema niba tubona Claude ko atamerita kwambara umwenda wa Rayon ku rwego mpuzamahanga ku rwego rwa izina Rayon Sport ifite hanyuma ukajya kuzana mujyanama turimo kuruha Rayon Sport wowe kure cyane urumva kuri gatandatu Sefu arabimerita karindwi karindwi muri ba karindwi bari mu Rwanda munyibutse mukude winga amacacari ni lage nubwo yasubiye inyuma muri iminsi lage voila uri ku rwego rwa lage kuko muri cyane yatweretse ko ari umukino ukomeye lage urwego rwa lage muri karasi ari umwe mu karindwi za mukude lage umwaka ushize muri iminsi naramubuze kuri match ya Kigali APR nabonye ruje lage ruje zitari hasi yenyi dore umuntu nashyira
umunyamahanga kuri karindwi Useni Chabalala oya nibyo uramenye Chabalala se nana mahuriro indi rekare nimugeranye ibintu bitabaho urafata Chabalala umujyanye na Rage Mukude urumva bishoboka Chabalala uwo mu Rwanda bretse Mukude urafa Chabalala ajyanye Rayon Sports mu matsinda reka Chabalala ajyanye Rayon Sports mu matsinda kazungu ndikukubwira yeri minye constante solo hano regionale Rayo tupanga nitwa ryikome cya championnat umuntu ugiye mu matsinda oya rage ni yafungura imishumi ya Chabalala rwose mu kugura uramenye rwose ashyira mu Nyarwanda kare nibyo ingirira Rayon Sports se kirusha kanyarwanda Rayon Sports ni kanyarwanda uri ku rwego rwa Rayon Chabalala rusha umuntu bita rage statistique mu kude sezo zose umuntu afite bitego bitandatu ndari marakamba kamba abo bantu babagereranya ntabwo babagereranya ko aratereyo ni kindi cya kanyarwanda aho numuwinga w'umunyamahanga ukomeye umuwinga w'umunyamahanga hari umukinyi witwa Kambare umugandu kina muri Express namubonye muri Sekafa Kagame Cup numuwinga hatari Eric Kambare umukinyi kina muri Express Simos numuhanga cyane numuwinga hatari twigire ku munane Bigirimana Abedi aho ngaho twasinye umunyamahanga Bigirimana Abedi wa Kiyovu undi muntu kuri gatandatu merita gukina muri Reyo Picu wa Kiyovu Barafinga ubwire shuro Bosco akandagiranye se uyu nasha kugira ngo ubwire shuro Bosco akandagiranye kandi bamuhajeho nimwe mu shuro zirenga sheshatu akandagiranye zikubarire se kuko zungu byore Rayon Sports zigurira wabyo sefu kamba na roho nta mupira w'abatekinisiyazi ariko gatandatu arabomora sefu na picho wahitamo nta kibazo kuri Rayon Day naje mbwira kazungu ni kinyu mukinyu utabona ikarita umeze nka ba basket kinyu mukaseru utabona ikarita wagira ngo ni wirifid ndindi cyakora picho Picu muhanga kuyujuje byose naramubwiye kazungu naramukubwiye cyaje kuri Rayon Sports afite yero buri match afite yero Picu Picu arakina nimero 8 twagiye ku 8 aho champion ageze aha ntabwo uremera ko kiyo ufite media ikomeye niyo ya mbere narabikubwiye nawe babwiye muri hano kugiraga ntubyumve nabonye Picu kuri Rayon Sports narabikubwiye ndavuga nti kiyo ufite media ikomeye ariko niba hari umukinyi wanshimishije wanyemeje kutinyi waramonye ukuntu akinye neza nanjye kutinyo naremeje ubundi nari mfite yo kubona kutinyo niwe nabonye waramubonye yarigaragaje kuri na match rwose kutinyo niwe wabaye umukinyi ukomeye ibitego byose vuga ngo ni kosa rya kufura ni kutinyo ni kutinyo narabwiye ni Kiyovu ni ikipe ndyamyeho kutinyo namara kumenyera kuri karindwi cyangwa ni ikipe zikimo kazungu kazungu ikibazo n'ihemba byo gushunashuna ihemba meza berari hiritse Kiyovu sagira se yagize ikibazo ihemba tagira mukude Mukude musomle kantiem tariki 23 kazungu bakinyi nibaza umushahara ngo yaratunguranye n'ubushize 24 kabisa mbere yo guhura na Mvukiye Juvenal Roman Abramovich mbere yo gutandika hemba bakinyi ba Kiyovu udatuma returu bakabataba ngo yageze muri okare bitunguranye niko n'ubushize umunyamakuru wa Arabia avuga ariko kugeza ubu Kiyovu Sport akintu mpira usobanutse urumva twagiye ku 8 ari ingo komereza aho twagiye ku 8 barundi bene wanyu mutubwire nimero 8 ukomeye Abedi Bigirimana Abedi Bigirimana Abedi ndamushyira ku 10 uko aratsinda ndamushyira ku 10 ntimunteza abandi namba 8 ngo turamukura hese kuna bonye yari yakina vaho hagati rwa meze neza ku 10 ni harimo arabikora bikomeye cyane ntimunteza abakinyi lokale nashaka abakinyi muza amahanga Abedi ntaho atakina kazu nta naho atagutsindira ariko Abedi mushyire ku 8 ku 8 10 ndashyira muhajire ahubwo 10 ndashyira hechi 10 ndashyira muhajire muha 11 onana yatanze pass imeze nk'iya Yosef warabibonye ariko wayihaye ni Dominique ntiyamenye ibyo ari ntiyamenye yarata yaragize cyashyira umupira hariya nuko ngo Dominique mukude ukurikira uhindura uruhande ararara mukude 11 ni onana 11 ubona na mpinzana y'urumva 9 hari meri 9 uri mu Rwanda meri tagukina muri Reyo nawe kugira ngo uyumve cyane ko Rayon Sports ikora kare yarashize naramubonye rwose Rayon Sports kende umuntu cyekageza pire uje byose funga baro tari umwana cenga tsinda mukude uri muri 25 ya myaka yo gukina uri 25 wabyumvise ukuntu Rayon Sports hatari wa ndivuga ngo ni mashine ya mabao mashine y'ibitego
uzinyeganyiza wabyumvishije rero ibaze ko Pierre atarimo ibaze ko Mugena atarimo ibaze ko Rafael Osaruwe atarimo ni siripendwa wabyumvishije rero wabyumvikuno bibeze kugira ngo umve ko Rayon Sports president retired mu cyubahiro tukugomba n'abareyo bakugomba abareyo barababa yo championa Rayon Sports itameze neza nta championi bihari hano mu Rwanda bazakubeshye mu magambo asobanusere yihari niyo gufundikanya mu cyubahiro abantu bakugomba n'abareyo n'abandi bakugomba wikwemera batubuze baza kugutuburira buri munsi bakugeza abakinnyi hera kuri abo ngo bari mu nzove baje gukora test wirukane abose bari ku rwego rwa Rayon hera kuri abo mukude baje wirukane wagenda ujya muri bugesera ariko sereyo ni ikipe ikoresha test wowe mukude na kipe mukoresha cyatuburirwa gute mukude ntabwo umushinduru y'aba Tanzania baba ngo Simba ngo yazanye ngo bamukora muri test bariko Simba se shehe mukure koresha test gute Simba ni timi gura itunga urutoki zana kanaka zana kanaka Rayon Sports test ije gute akuzi ko abantu bemeye dore ko abantu bemeye bati kazunga ibyo avuga ndamwemeye abareyo bakomeye batu wo muganda vuze ukina muri KCCN muzima cyane azu mupira kambare nabonye muri sagavuka gamye kapo aranyemeza numuwinga muremure uziko tumenyera abahinga bagufi komo na bose kambare ni muremure ariko winga macacari ni nka bobo bya ruhanga wa Vipers umuntu bita Faruku umunyamakuru nduwumwe nduwumwe Faruku abwiye umuntu umurera amubwira ngo uwo mukinyi kazunga vuze ngo numukinyo ku rwego rwa Rayon Sports rwose simuze uringa macha cyane namonye muri sekafa kagame kapa kandi cyari muto mu myaka y'umurebye ntabwo arangije 25 karabaye bakagira nundi wibibaraga nawe afite na unyura ku ruhande witwa nde 21 aracyari baka nshakira umwe ataka mushakira ndebera mu bataka ba express kanze murebera hari umwe undi nshaka na uri ku rwego rwa Rayon bamukinisha 9 bakamukinisha ku ruhande yavutse mu 2002 kambare Eric ariko ni namashanyarazi ubwo rero ngiye Rayon Sports mu yandi magambo yitwa ndi kazo abariyo nibajya kurira bakifata mu mutwe bakagaragaza agahinda bafite Rayon Sports ni kipe yibwe muri lokiritema ku rwego rwo hejuru nta nubwo rwo roheje kandi kibabaje nta gukiza nanubira kibwa mukude ariko biragaruka nanubu nanubira cyarimo kwibwa uramanuka komite yose kubwo ti ninde muntu wafasha perezida ni Roger hari umupirazi no mwana wa boss mu mafaranga yego ariko se umupira azu umupira ku rwego rwo kugura abakinyi abyeze Kayisire ngo akinye Rayon Sports azi dukwire kugura nde abari bizibere mu afite akazi kenshi urumva uretse iyo nindi impano igeretse yo kuvuga ngo uzu umupira ku rwego rwo kugura kanaka atandukanye na kanaka ariko kubera iki uyu munsi ko tubaho urugero rwiza nge nababwiye n'uyu munsi misubiramo ngo ikipe ikomeye mu Rwanda umwe ku wundi ni Police FC nubwo ibura umusaruro umwe ku wundi urahera kuri Bakame ugasanga umukinnyi ushegashega ni Rutanga abandi kandi nawe vuga ngo nuko adakora cyane ariko si umukinnyi mubi nuko yiraye nyenye nuko yiraye ariko ni mutoya cyane ku mwanya iradadiye si yanduvuga ngo uyu muntu arashidikanywa ngo oya iradadiye ni gute Police dadira ikindi shaka kinwe mu gihugu gusa itajya hanze y'igihugu we Rayon Sports wemere kuzana abanyamahanga ukazana aba test wakwemeye ko nta mafaranga ufite niba babona babwiye ngo kuki tutamera nka championa y'ubugande biyakiriye bati twegwe abanyamahanga nitwa bashobora so ukoresha abagande bacu